direct man. Humbu buzu bugiye kurenga ubwenge ukumva umuti mutera kanyamuneza iyo hawe bizu n'umuntu mukundana nta kinyoma kibyihishe inyuma iragatsindwa bizimeze nk'iya Yuda kukwidatinda kugutera imbeho mu nda birakugambanira bikakubangamira ukumirwa ukarucuka rumira kurya Yuda yarigize igikoresho cy'ubugambanyi bwihishe mu rukundo atuwondi busome burya n'uwo nguwo mumufate mumukomeze amabizu yose si meza harameze nk'aya Yuda hari bizu uboneka zo nk'ubuzima bwawe ukaba ibibazo bisendereye amabizu yose si meza harameze nk'aya Yuda n'umuntu bizu ujya umuha bizu umukunze mu rukundo ntabwo byoroshye kumenya bizu nyayo nubwo itangura umuri rw'utunyenyeri rukamurikira umutima ukamwenyura ututsi twose tukagororoka biragora kumenya bizu ya Yuda kuko ari ifuti ryifubitse uburyarya rifite ingabo y'inseko ikeye cyane n'utugambo turyohereye abahawe bizu nyinshi nk'iza Yuda baba barazinutswe ibyiza ngingo niyo waza ufite zimwe zisize ubuki izo bizu azigendera kure amabizu yose si meza harameze nk'aya Yuda hari bizu uboneka zo nk'ubuzima bwawe ukaba ibibazo bisendereye amabizu yose si meza harameze nk'aya Yuda n'umuntu bizu ujya umuha bizu umukunze mu rukundo rw'umwimerere nikazo ngubuzima bwawe ukabibibazo bisendereye